kubaraga uwo muntu yahava bakaraba mukwara ijoro ryose ibyo tubifitiye gihamya y'abagiye batunda intumbi bazivana kuri uwo musaza bajya kuzijyana iwabo aho ahoze iwabo aho babavana ibyo bintu bibangamiye abaturage ntabwo bibanejeje. Garukano amazina ni kwanje se rutege mu byobozi wa karere sahuye nishimiye kuba turi kumwe n'ingati z'abahizi uri hano muri aka kagari agafumba kugira ngo tuganire sibyo utugari tugira tungahe utugari mu karere 77 na turi uyu munsi rero nawugeneye kano kagari ka kugira ngo tuganire amushimire nta mu buryo twakiriye umudiho twasanze hano ababyeyi abasore n'inkumi no kugira ngo biratanga icyizere ko ibiganiro turi buze kugirana bibuze kuba ari ibiganiro byubaka hanyuma mbagezeho n'intashyo ya nyakubahwa perezida wa repubulika arabatashya kandi arabashimira ibyo mukomeje gukora mu kwiteza imbere ariko bidusaba gushyiramo imbaraga sibyo numvise hano hari umudugudu wa Kigali urumva mwebwe mwarenze akarere murashaka kuba kubikorera tugakora mu buryo budasanzwe ariko nkuko n'uwambagirije yabivuze icya mbere kigomba kuturanga ni ubumwe sibyo ubumwe niyo mahitamo igihugu cyacu twahisemo kugira ngo bikomeze kubyubakiraho kubaka iterambere twifuza nyakubahwa mujyanama inama njyanama y'akarere akaba n'umwanditsi w'inama njyanama muramuzi nawe tumwakire kandi ni umusangwa ariko nawe twishimiye umunsi kuba turi kumwe nawe nshimire umunyamabanga nshingwabikorwa waduhaye ikaze na sido waka kagari abayobozi b'imidugudu barihe nabo tubaha amashyi cyane sibyo n'inzego zacu z'imitegekere y'igihugu uko zubatse ni nabyo bituma tugera ku ntego twifuza dushima akazi bakora kandi umudugudu udahari akagari ntikabaho akagari kadahari umurenge ntiwabaho n'umurenge utari w'akarere ntaguka igisigaye twese ni uko dukorera hamwe tugakorera inyungu rusange umuturage ari hehe ku isonga sibyo umuturage ibyo dukora byose bikaba inyungu zacu za rusange ndetse zikagirira akamaro abaturage muri rusange hanyuma mbere y'uko nza kugira n'ibindi mvuga bashimire ku gikorwa cyiza ndabizi mumaze igihe kinini mwaratangiye kwiyubakira akagari sibyo nabyo ni igikorwa numva nk'umuyobozi w'akarere nagira ngo mbashimire kandi nshimira aho mugeze kandi nizera ko mudasigaje ikintu kinini sibyo nizera uburyo mukora kandi n'umurava dushyize hamwe kugira ngo tuzaza kugataha mu minsi ya vuba sibyo ubwo biraza kujya mu muhigo namwe muhige kandi natwe tuzaze kubashyigikira cyangwa se tubahe n'inka y'ubumanzi mwamaze guhigura hanyuma nshimire mwese mwaje hano kugira ngo uyu munsi twese turabimenyereye umunsi tumanuka tukaza tukaganira ubundi umunsi wabaye natangiye ari umunsi wo kugira ngo tuze twakira ibibazo ariko kugira ngo uyu munsi wabaye w'ibisubizo kubera ko iyo turi kumwe namwe abayobozi banyu nta kibazo tuva hano tutaboneye umuti sibyo nta kibazo na kimwe tuva hano tutaboneye umuti kandi bajya bavuga ngo bajye inama ntekereza uko turi hano dufite umutima wo kujya inama dufite umutima wo kubaka akagari kacu akagira keza nk'uko twifuza tukagira ibibazo nk'uko babigaragaje ntekereza ko byose byatungana kandi bikagenda neza reka ngaruke wenda no ku bibazo bimwe bagiye bavuga mufite hano kugira ngo byo turabizi ni intego dufite na nyakubahwa perezida wa repubulika yabyemereye abanyarwanda kandi natwe abayobozi niwo murongo turimo 24
makumyabiri na kane buri munyarwanda wese azaba afite amashanyarazi nk'uko umuntu avuka ntahita yuzura ingobyi urumva ko tutabigereraho icyarimwe sibyo n'umwaka ushize nyirango abaheruka hariya mu rugarama twabashije kuhacaniraho siko bimeze niko bimeze uyu mwaka naho twahaye imirenge ibiri itagiraga amashanyarazi umurenge wa Kigoma na Rwandiro niho dushyize imbaraga kugira ngo nabo babone ipoto y'amashanyarazi sibyo ariko nk'uko tugenda tubikora bijyanye n'amikoro bijyanye naho tuba tubona bibabaje cyane dutekereza ko ntabwo twahibagiwe iyo ntego twihaye ubwo hagati aho ngaho namwe iyo nyota mufite natwe nk'ubuyobozi tuzagerageza guhora tubyibuka mu igenamigambi kugira ngo turebe bishobotse ko byakorwa vuba sibyo ariko kuba bitaragerwaho ntagaruka ubibagirwa nta n'ugaruka utabiha agaciro ahubwo ni uwo mugani wacu turashaka kubyuka ngo uhite wuzure ingobyi ni ngombwa yuko tugenda tubikora gahoro gahoro sibyo ariko no mu gihe hatarageze umuyoboro mugari byashoboka ko twaba dukoresha n'amatara y'imirasire y'izuba nabyo arahari kandi ntekereza ko buriya iri imbere yanjye ngira ngo niyakoresha nayo ntacyo kandi buriya icyiza cyayo iyo uyakoresheje icyo usabwa ni ukugura biriya bikoresho naho ubundi ubuzima bwacu bwose ngira ngo murabizi imirasire y'izuba yo ihoraho sibyo ariko wa muyoboro mugari buri gihe uhora ushyiramo muri kashi pawa sibyo nabyo twabitekereza tukaba dukoresheje n'ayo mahirwe yandi yose ahari hanyuma ngira ngo ibindi biraza kuza mu biganiro turi bugirane icyo nabashimira nk'uko n'umunyamabanga nshingwabikorwa yavuze isuku nabona mumeze ariko dusaba yuko isuku yaba umuco kugira ngo twatangije ubukangurambaga bw'isuku kugira ngo tugire akarere kacu ka Huye gakeye kandi kagize gute kandi gatekanye sibyo kandi iyo suku tukifuza yuko yahera ku muntu ku giti cye agira isuku ku mubiri agira isuku mu muryango mu rugo agira mu isibo agira mu mudugudu agira mu kagari ku buryo umuntu wese aza akabona ko abaturage bacu bafite isuku ibindi natwe nk'ubuyobozi tuzajya dukomeza gufatanya namwe mu byo gukomeza kubashishikariza kugira iyi suku kubera ko tuzi ko isuku ari isoko y'ubuzima ubundi butumwa numva nagira ngo mbahe ni ubwo kubashishikariza ngo tugiye kujya mu gihembwe cy'ihinga sibyo nambwiye ko 95% ni abahinzi n'aborozi ubwo imvura yaguye ubwo ni ukugira ati dukore iki ngo duhinge sibyo dutegure ubutaka hakiri kare kugira ngo uzahingire igihe buriya umuntu yahingiye igihe ni naho yeza ibyo twejeje havamo umusaruro ushobora kudutunga kandi kanatuzanira n'amafaranga kandi tugahinga neza imbuto nziza tutibagiye ifumbire kugira ngo umusaruro uzamuke sibyo ubu ni ukuvuga ngo akazuba kare karacanye ubwo tugize amahirwe n'imvura ikagwa kare murabizi umwaka ushize ntabwo yaguye muri aya matariki ni ngombwa rero ko twongera tukabyura isuka sibyo tugahinga kugira ngo umurimo dukora ubashe kudutunga kandi utunze twe abantu benshi dutunze abanyarwanda benshi icya kabiri ni ukubashishikariza ubwo tuvuye mu gihe cy'izuba tugiye mu gihe cy'imvura urabizi n'indwara ya malariya niyo ikunda kutwibasira sibyo indwara ya malariya niyo ikunda kutwibasira cyane bituruka ku bihuru biba biri hirya no hino cyangwa se ahantu haba baragiye hacukuruka ibyobo ku buryo amazi adatemba ari ahantu hari amazi adatemba ibidendezi niho imibu yororokera kugira ngo mufatanye abayobozi b'imidugudu akagari kugira ngo imiganda mupange imiganda ibafasha gukemura ibyo bibazo cyangwa se gukuraho ibyo bihuru ndetse no kuba mwakuraho abantu bashobora kuba hareka amazi akaba yaba indiri yo kororokeramo imibu cyanyuma sorezaho nicyo kwirinda indwara ya ebola mwarayumvise ni icyorezo mu rwanda ntabwo irahagera ariko bavuga ngo kwirinda biruta kwivuza ni ngombwa namwe ko tubashishikariza ko turabakunda turashaka muri rugamba rw'iterambere turimo
umuntu yifuza kuba mu Rwanda twese twifuza aba arimo afite ubuzima bwiza sibyo ntawe dushaka gutakaza niyo mpamvu numva twagakwiye no gushishikarira kwirinda Ebola ibimenyetso ngira ngo ubukangurambaga buracaho ku maradiyo ariko nk'abaturage no kubashishikariza kubyumva kandi mukumva ko biriho kandi mukumva ko ubw'ibihugu byacu bidukikije yagaragayemo ni ngombwa kwirinda icyo tugusaba ni uko umwe babonye bagaragaje ibimenyetso ubwo bagenda batubwira nagukangurira kwihutira kujya kwa muganga bakamupima bakareba niba ntayafite niba ntayafite ugenda amahirwe akaza mu rugo cyangwa se mugize amahirwe mukakira umushyitsi uturutse muri kimwe muri biriya bihugu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'Ubugande mukabwira abayobozi bakamuyobora kwa muganga bakamupima basanga ameze neza akaza akagusura mu rugo sibyo ntekereza ko nawe no kuba wirinze kandi ukumiriye yuko n'iki cyorezo cyagera hano mu Rwanda ndetse by'umwihariko na hano turi ntibisobanutse neza ibisigaye ngo turaza kugenda kungurana ibitekerezo uko abantu bari bugende bafata ijambo nagira ngo mbashimire cyane nshime ko turi buze kugira umwanya wo kuganira kandi nshime urugamba murimo rw'iterambere inyota mufite yo kubona amashanyarazi kugira ngo mukataze kandi nshime n'ibikorwa birimo gukora bigaragaza ko mushyize hamwe bigaragaza rero yuko iterambere ntaryaho kandi vuba ubuyobozi bw'akarere ubuyobozi bw'umurenge tubari hafi kandi tuzayatora dukora ibishoboka byose kugira ngo inzira murimo turusheho kubashyigikira kandi bigende neza sibyo reka binire hano n'ubundi tubanza gukomeza kuganira kungurana ibitekerezo kumva ibibazo ibisubizo mufite ibyifuzo mufite n'ibitekerezo hanyuma twese ngira ngo turaza kuva hano tunyuzwe kandi nshimishijwe no kuri uyu munsi turi kumwe urakoze cyane harya yavuze ngo sete yavuze gute nshima umugani umeze mudashonje nanjye ndabibifurije sibyo nanjye ndabibifurije bibabere gutyo sibyo urakoze reka tuganire ubwo umwanya ni nimubara mbona ibitekerezo n'ibibazo byagabanutse ubwo nanjye nongera mfate undi mwanya nongere mbaganirize murakoze cyane hasanga abantu abo bantu natse ngere ebyiri bafata ibiyobyabwenge bashyirira muri yazo birangira bamuhutiye banyambura amafaranga yanjye ndetse bantwara na telefoni umugabo natanga n'imbanda n'umugore we ndabazi nandikiye nyakubahwa ezekutifu w'umurenge nasabye kumuha amazina ndayabona abo bantu ndasaba yuko mwandenganura bagahanwa ntibari hejuru y'amategeko ndasaba yuko mwabakurikirana nyakubahwa muza kumusubiza abo twabura gutanga amakuru y'uyu mugabo ni umugabo dufite ku rutonde rw'abantu bahora bateza umutekano muke urakoze ni Nsengiyumva Producer
ibyifuzo bibiri hanyuma nkanashima. Mbere na mbere ndahera mu gushima, ndashima ubuyobozi bw'akarere ka Huye ko nubwo akagari kacu kari kure y'umuhanda muremure cyangwa se y'umuhanda munini wa kaburimbo, ariko ubuyobozi bwakitayeho. Mu kagari kacu hari igikoni cy'umudugudu. Iyo urebye ababyeyi mu mudugudu baregeranye mu mugoroba w'ababyeyi dukora buri munsi, bashyiraho komite y'ababyeyi ikurikirana abo bana. Uyu munsi wa none bimeze neza ku kijyanye n'igikoni cy'umudugudu. Umwana uri mu mirire mibi hano muri aka kagari, hari umwana uri mu mirire mibi mufite? Nawe nkwiha amashyira. Ikindi nashima, twari dufite abantu badafite aho kuba muri aka kagari. Ku bufatanye bw'ingabo z'igihugu n'akarere n'abaturage ba Gafumba, hari umuhigo twari dufite w'inzu zigera kuri eshanu niba ntibeshye, ariko sinibeshye. Uyu munsi abaturage barazitashye kandi bari mu nzu zikeye. Ku bufatanye bw'umuganda w'abaturage n'ubuyobozi bw'akarere, ni igikorwa cyo gushima abanyakubahwa. Ku bijyanye n'icyifuzo, ni ibyifuzo bibiri. Icyifuzo cya mbere, dufite ikibazo cy'abana b'imyaka 16 bajya gufata indangamuntu. Kuza kwifotoreza Huye ni imbogamizi nyakubahwa mwahageze mwarebye urugendo ruhari. Umwana avira akaza kurara ingoma. Ejo bundi aho wenda yagize ikibazo bamwiba amafaranga, fata umumotari saa yine z'ijoro njya kumuzana yibeshye ku itariki asanga siyo, hanyuma mukujaragira mu mujyi bamwibira muri gare ya Huye. Byabaye ngombwa ko njya kumuzana saa yine z'ijoro. Twasabaga ko bikunze mu bushobozi bufite nyakubahwa mwakubwiriza iriya serivisi hafi ku murenge, bikorera abana b'abaturage bacu biri aha ngaha. Ikindi cyifuzo na none mfite, dufite poste de sante twayubatse ku muganda w'abaturage ba Gafumba, ndetse duhabwa n'igihembo cya miliyoni. Nkaba nifuzaga yuko ikora imibyizi 5/7. Birumvikana wenda ari ubushobozi buke bw'abakozi, ariko bishobotse kuva n'ugera ubona n'ibirometero bitari munsi ya 7 cyangwa 6. Mwazareba nimba haboneka abakozi barenga ko mufite, byibuze ku wa nyuma no ku cyumweru poste de sante ikagikora. Kandi turashima ko icyifuzo twatanze cyo kubona igicucu cy'abarwayi bwamo byashyizwe mu bikorwa nyakubahwa. Ikindi nyakubahwa twavuga, icya mbere navuze banavuze nti dufite abana b'imyaka 16 b'urubyiruko rufata indangamuntu. Icya kabiri nari ngarutseho ni icya poste de sante. Dufite ikibazo cyo gukora iminsi 5/7 kubera abakozi bakeya, kandi abarwayi bo bariyongera kuko nabo mu tundi turere baraza no mu yindi mirenge. Twasabaga ko bishobotse mwatwongerera abakozi byibuze ikaba iminsi 7/7, bityo serivisi ikarushaho kunoga. Ikindi nari mvuze ni uko twari twasabye ko haboneka igicucu kuko yari yubatse ahantu ho n'izuba rirengera. Nyakubahwa imvugo yanyu ni ingiro umunsi icyo gicucu kirahari, nta muntu uticwa n'izuba agiye kwivuza. Turakibashimira tubikuye ku mutima. Ikindi nongeraho ku kintu kijyanye no gutanga mituweli, nacyo kiravunanye. Nk'ubu nabwiye umudamu wanjye ngo ajye kwishyura mituweli, ariko agiye kubera ubwinshi bw'abantu bihagarutse atishyuye. Mu bintu bituma aka kagari kagaragara nk'akatarimo kihuta, iriya konegisiyo rwose iratenguha ku buryo nkimba hari kwishyura nk'abantu 50 ku munsi, bidatangaza ko yishyura 10 cyangwa 7. Mwareba icyo mwadufasha rwose hano hageze umuriro nyakubahwa, byajya byikora ntabwo bintu turibirwanya. Ngatanga mikoro none. Hari n'ikindi cyifuzo afite, dufite urubyiruko rwarangije amashuri rutarabona akazi, kandi muhora mudushishikariza kwihangira umurimo no kudatega amaboko kuri buri wese. Hari igishanga hariya kirimo amazi ngira ngo aragaragara ni ikiyaga, hari n'ubuso buriho ubona budahingwamo umuceri kandi n'amazi atafashemo. Twifuzaga yuko hari ahantu mu bushishozi bw'ubuyobozi mwareba ahantu haba hatabangamye mukahaha nk'urubyiruko, nubwo naruvuyemo ariko kuruvugira nibyo kuko umwana aravugirwa nk'ikizira. Aho hantu hakaba hashyirwa nka pipinyeri yera imbuto ziribwa, bityo ya bwaki tukarushaho kuyihabya kandi kwihangira imirimo bigakomeza. Murakoze. Yitwa Karenzo Liberata. Ikibazo mfite, Karenzo Liberata. Ikibazo mfite, navukiye mu gihugu, saziye mu gihugu, ariko ababyeyi banjye barapfuye, mberwa n'igihugu.
shaka mu gihugu nari umusaziye mu gihugu ariko shaje cyanjye nkunda igihugu cyanjye nkunda navukiyemo nkaba gisaziyemo mfite umugabo tukabana ariko twabuze uburyo bwo gutanga mituweli ariko ntitwayibuze ikibazo cyabaye cy'uko nabaye umunyamahanga naravukiye mu gihugu data simuzi mama simuzi ariko nerezwe umugabo wanjye afite irangamuntu ku mugaragaro hose muri leta harimo n'abari hejuru ye mu myaka harimo n'abadafite amahirwe y'uwo muhungu siko bimeze ariko ubuzima twese tubamo mu cyaro erega ni bumwe ubuzima twese tubamo ni bumwe reka dutekereze ngo ngira ngo n'ubu ngubu mwarabyumvise icyo twese cyajyaga gituma n'inyota wenda abantu baba bagize ni icyiciro umuntu yabagamo akumva ni icyiciro cyo gufashirizwa gufashirizwamo mwumvise n'ivugurura ry'ibyiciro tuzakora ubu ngubu by'ubudehe icyiciro ntabwo ari ahantu ho gufashirizwa ni ukuvuga ngo rero ntagihari wowe nande wundi ari babiri no kuri telefone twabishyuriye rega ni ugukoresha ubwo buryo bwose ikoranabuhanga nicyo ryaziye kugira ngo rijye rituvuna nitubona amaguru kandi na serivisi tuyibone hafi sibyo aba babiri ubwo turi hano ngo turaza kubafasha tubagire inama n'umuyobozi w'akagari uri hano twese twabafasha kugira ngo babashe kwishyura Gracias.
Fera Beto, imeze nk'umutari bumwe bacukuza amabuye cyuma kinini kugira ngo yagombye kuba yavuye kwa muganga cyangwa ashobora kuba ataroroherwa ariko uwo muntu wakoze ibyo yafashwe kandi agomba gukurikiranwa nta muntu wemerewe kwihanira nk'uko mujya mubikangura kubera igihugu cyacu kugendera ku mategeko kandi igihugu cyacu gifite ubutabera bwunga kandi ubutabera butagira uwo bubera n'undi nyakubahwa umuyobozi w'akarere harandiriye ndagira ngo mbashimire cyane mu izina ry'abaturage ba Rusatira no mu izina ryanjye kuko buri gihe muduhoza ku mutima turi intore za Gafumba zambwiye ngo zirabakunda kubera mu basanga ku Kivi mukabaganiza mukabafasha ikintu kibugarije hano gikomeye kugira ngo umuyobozi w'akagari yabivuze ni ikintu kijyanye n'umuriro umuriro ugera hariya hakurya kimundu habonetse nka transformateri hano hagati izi ntore mubona hano bamwe bakunda na business bakunda bamwe bakunda guhinga abandi bagacuruza bajya barara bakora bugacya abo tutakundira gusa n'abanyakamaze makerogeniya mama w'abana batatu kandi ntuye muri aka kagari ka Gafumba rubatse hariya muri Ruvugizo nitwa Mukamazi Matojeni rero twagize ikibazo cy'umuvuzi gakondo witwa Ndabakenga Busirimu abaturage benshi bo mu nzego zitandukanye bo muri aka kagari kandi mu midugudu itandukanye rero amaze igihe akorera muri aka kagari avura baranamwemereye yuko avura abantu abaturage barabanza babana nawe yitegereza imikorere ye kandi banyakubahwa turabashimira yuko mwemereye ubuyobozi ko bwegera abaturage kandi umuntu akaba ijisho rya mugenzi we ikindi cya kabiri ni uko hari ijambo rivuga ngo menya umenye nimbura ubazwe ibyo ni ijambo muri iki gihugu rishyigikiwe cyane kuko umuntu yabera ijisho mugenzi we rero uwo muvuzi gakondo twaritegereje tubona ibyo akora ntabwo binejeje abaturage kandi birahabangana nicyo cyatumye abaturage bahaguruka barabibaza ku kagari babaza ku murenge bigeze aho bamuhagarika by'agateganyo rero ntabwo twashimishijwe n'ibitaro agira abantu bakabiwe tukabona hari abantu benshi kandi abo bantu tukababazwa n'uko bakoresha imirimo myinshi kwahirira inka kwahirira ihene guhinga umuntu akahaba tukabona umwaka urashize ibiri irashize akorewe urwo rugo ibyo byaratubabaje baturuka hirya no hino nizere ko nta muturage wa hano naba hano barahaba ni abantu bapanga ibyo ngibyo tubifitiye gihamya ikindi cya kabiri batubwiye ko abavuzi gakondo badaca intasa ngo barazica ikindi cya gatatu kuvuza ingoma birirwa bavuza ingoma hariya abaturanyi ingoma zika bakumva birabashehereje ibyo bintu nta muntu uvuza ingoma guhera buri munsi kugeza ryari keretse hari itorero hari rya bihere rya ngombwa bakabyemera ntabwo ibyo by'ingoma kwirirwa ingoma zivuga abantu babyina kumva mu mibereho isanzwe ntabwo binejeje abaturage ikindi akunda kubona abantu bahaje ngo baba ari abantu baje kwivuza waba warasize umugore wawe agahita gushyingira ibyo twarabyanze ntabwo tubyemera ikindi abantu bahagwa akagira abo bantu bavuye kure abavuye hehe urazi ko umuntu ashobora kurwaragamo uwo muntu yahagwa bakarara bamutwara ijoro ryose ibyo tubifitiye gihamya y'abagiye batunda intumbi bazivana kuri uwo musaza bajya kuzijyana iwabo aho ahoze iwabo aho babavana ibyo bintu bibangamiye abaturage ntabwo bibanejeje ikindi
abasazi cyangwa abandi barwayi n'abandi bantu baje kuhivuza ntabwo bajya biyandikisha ku mukuru w'umudugudu. Ibyo leta ntabwo ibyemera, ugasanga hari abantu batazwi. Ibyo rero ibyo byatumye abaturage bahaguruka baravuga ngo iri huriro ntabwo tugomba kwikenera. Ikindi ni uguteranya imiryango, ugasanga arabwira umuntu ngo kanaka niwe wakuroze, ugasanga imiryango yatandukanye, ugasanga abantu yabasokanije, abantu ntabwo bakibana kubera ibyo. Niba ugiye kuhivuza akakubwira ko uwo muturanye yakoze. Ibyo rero twarabyanze. Ikibazo cy'uwo muvuzi gakondo rwose uyu waraya mukuse ni abantu baba barabaye bagakena, baragiye bafite imitungo ikabashiraho, barangiza bakabona niwe wabibateye bagasigara bafitanye. Ugasanga wahamuriye ngo amafaranga yanjye narayakubariye sinakize, abana be n'abasazi uwo nguwo yataye umutwe aherutse kugwa muri rigore ya metero cumi n'inazinga y'i Kigali bamuvana bamuvuza muri sacu bari matongera ari umusaza urugo rwe ngururiya abana be bose bivuza ikarayesi nta mwana bagira nta kintu na kimwe afite. Ubwo rero mudutabare mudukize ibyo bintu twe turahinga tukabaho, turacuruza tukabaho, nashaka indi mirimo akora aho kugira ngo abaturage bahore bahangana nawe. Yo,